Oh, wow, that is good. Nice couples. So mbagira ngo banze ukore subscribe, banze nkubwire ngo uri umuntu w'umugabo cyane niba warakoze subscribe. So cyane rero twe tuba twicara tureba kandi tuniteya kandi tukasesengura cyane urukundo rututumba hagati y'abanyamakuru babiri, umwe numu regent undi numu comedie wabiriye byaravuga ati reka nange mfate microphone. So rero uyu ganiye n'uyu muhungu akubwira yuko Anita yari inzozi ze kuva kera, ati namubonaga muri guma guma, namubonye mu festival akomeye menshi, ndavuga ni igihe kizagera mugereho. So mugerero yageraga kuri RBA nta kundi byaje kugenda yisanze ari gukorana na Anita Pendo, yabonaga mu binyamakuru neza akamubona no ku stage akomeye, ndetse benshi bakibaza bati se uyu muhungu bamwita Japhet urabona aho ngaho kabisa. Bimwe mu bivugwa rero byinshi bimaze iminsi bivugwa cyane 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 ko baba bari mu rukundo. Hanyuma nanone abantu benshi bakomeje kugenda bamentuninga bavuga bati ibya Japhet na Anita na muntu uzabyivangamo kubera ko urukundo rwabo rugaragarira buri wese. Nanjye ndavuga nari ko wamugane iyo nkurikije uburyo bakora ibiganiro, uburyo baganira, uburyo bitwara mu ma interview, ibi ntago byaba bimenyekanisha ko haba harimo urukundo kandi urukundo rwa nyarwo. Uru rukundo kandi nta nubwo ari rimwe ruvuze cyangwa kabiri, ahubwo aba bantu bashobora kuba barabigize ibanga, ahubwo bafite serious partnership, urukundo rumwe ruri seriye, ndetse bashobora kuzagira gutya bakarugira seriye nk'uko n'ubundi nabivuze. Anita Pendo rero abanyamakuru ndetse abanyarwenya babiri bakorana mu kiganiro cyo kuri RBA, Anita Pendo na Japhet bashyize hanze amashusho ashekeje barimo bakina iby'abana. Iyi video ikaba rero ya itavuzweho rumwe, bamwe bataba abantu nyamara muzaba mureba, abandi bati hey, hey. Aya mashusho rero yasekeje benshi bayabonye cyane cyane kuri Instagram, aho Japhet ameze nk'uri kurera Anita Pendo mujyana ita Pendo yari yigize umwana yibebeje. Bamwe batukuri gushira mu biganiro, izo ni comment nagiye mbona kuri Instagram. Muri aya mashusho kandi bifashije indirimbo nshyashya ya Chris Easy yitwa ngo inana ni inana niki, iyo ndirimbo mugende nayo muyirebe. Man, reka njye mbashimire kandi nkomeze ngumane namwe iteka ryose, ndacyari kumwe namwe kugira mbagezeho training story zigenda zivugwa hirya no hino. Ndabakunda kandi ndabishimira cyane, nkomeze mbabwire ngo Imana ibarinde, Imana igumane nawe. Ese koko nawe urabona urukundo hagati y'aba bombi? Gitekerezeho neza umbwire. Ni byinshi cyane. Warubize ko umusore yakoze ibidasanzwe mu mvura iteye ubwoba kubera umukobwa yapfiriye. Ibyo ngibyo nukomeza gukurikira uga flowinga uga subscribing, ndaza kuba mbikugezaho. Gatanu kuri gatanu, ndabakunda kandi ndabishimira cyane.